nyine kubw'ibyo uriya mugore nyirankotsa yari yaranyemereye amafaranga miliyoni 20. Kahore miliyoni 20 nyirankotsa mbona hariya ngo muzigamire ibanga. Nyine amafaranga yaratarayampa ariko ibyo byose miliyoni 20 ni amafaranga menshi. Niyo yama ari kugenda ama make make andi tisaka yanyambura. Ubwo rero jewe narinje hano ngira ngo twumvikane jewe ushakira amafaranga byura nka miliyoni 5 cyangwa 6. Jewe amakuru nyaguhe neza uko ateye kuko nari nyahagaze iruhande. Uretse gato muze miliyoni 20 nyirankotsa kuvuga ngo niyo azaguha kugira ngo mubikire ibanga. Ubu sibo ibanga rihwana n'izo miliyoni rimeze gute muze ko numva agize ubwoba. Yewe ni ibanga rikomeye cyane ku buryo ahubwo yari make. Kuko iyo atanayanyemerera nubwo yatinze kuyama yari kumubana bibi. Kuki yakoze iki? Jewe nyirankotsa uriyo urumva ni wewe yiciye umugabo we. Toka shitani muze peke yake we ku giti cye wenyine aramwicira. Kuki nyirankotsa yishe umugabo we? Yo bamwiciye nta wundi bafatanije. Kumbe nibwo bugome agira. Nese iyo witegereje usanga atari gicamuke. Aramwica neza gutya aramwicara mu buhambashyira witaka birarangira. Niwe bamwishe? Yamwisha atese ndumewe koko. Ubu hari umugore wica umugabo koko. Urabona? Yamujije yuko ngo umugabo we yamucaga inyuma akamuzaniraho abana yabyaye mu gasozi. Hari umwana rero yabyaye mu gasozi aramuzana. Umugore kwihangana biramunanira. Nibwo gufata umugambi mubisha. Aramwica ngo ejo watazongera kugira undi mwana azana mu rugo yabyaye mu gasozi. Aramwica amaze kumwica amwigamba hejuru ahagaze hejuru y'intumbi. Mwumva umwumva wowe atakubonye. Yego amashusho ndayafata kagira inkuru amajwi ndayafata. Yego byose ndabikusanya ndabyegeranya ndamukomesha nyirankotsa. Ibyo bintu yakoze nari narashatse ikintu namukorera kibi. Amaze kubimenya rero yuko amakuru yose nyafite. Yego Noje Muyo kuri uguze icyo ushaka muri ubuzima. Ari nenge ngo ngukize ububwa bukubitira abandi. Muganga gatungungiye kuri ngo raka motor ngo makuru kumuranya ngo. N'umwe ngo subirana. Ukaba musubiranya moto. Wowe uzi icyo ushaka. Koga. Bara abana babandi se wowe bimeze bite? Kunseka ngo nasubiranye nana. Wowe ahubwo uzi icyo ushaka. Alex turi bamwe nangwe nanjye noneho ngiyewe ibyo nshaka ndabizabigeraho. Hawe uramukire rimwe aza kumena ijisho. Uzi ko mbajije imana icyo nshaka ngo ntundi nshaka iki ngo ntago uzi icyo ushaka ngo ntago uzi icyo ushaka. Nzakundana n'ibyo hano bari bihurizo. Umwaraza undi ibintu byigize bizashoboka ko umuntu akunda abantu babiri bose we. Menya baratubeshye umuntu akabagira imitima ibiri. None yemewe kare yavuye hano. Nyitangira kumubwisha ngo uje gukora cyahangaha. Yego yaranyisha. Wa ibyo bintu tuzajya kubibwira n'ibyo ngibi. Wowe tuzaramba banza we kunamubonye nibikingana mubabaza. Yemewe wigize guha mama w'igihano cy'ukwezi kose ngari gucuruza agataro mu mama w'umukire kuri. Uko ngo yamubabaje ngo rimwe ngamusora mu nzu. Mbarumbwire ngewe mubabaje banza yashiro n'abantu banyicisha. Oya wowe yagufungira mu musarani. Kuko imana jemba ndaramutinyura mwana kuva yahezanye n'igihano.
ndamutse muzanye ibintu by'imikino mu rukundo kuko narara kabiri ntiyana kwishura abantu bakanyica. Komeza ukine nawe rero azakwereka. Hari igihungu nzi cyakundaga gutendeka abakobwa gutyo birangira uziko abakobwa bajya bakora inama bakavuga ngo twese tumuhombe bakamuroga umuntu akabipanca burundu. Usanga bari bifitemo n'akantu k'ubupanci bwa karemano bukeya. Ndamubwira nturampa amafaranga nshaka. Utayamaye nawe ndagushyira ku karubanda. Yego. Ririya kosa wakoze rigufata ugende bakubikemo burundu iteka ryose. Niko rero kuvuga ati nguha amafaranga ngahe muvuna muheto nta nayo yari afite iyo yagira yagomba guhita yama bikarangira nawe uyu munsi ntacyo mba nkubwiye. Sibyo akomeze kunyeresa anyeresa kugeza uyu munsi wa none. Nyihera miliyoni 5 cyangwa 6 azi igihe uyampereze kashi amakuru yose n'ibimenyetso mbiguhe umubohe. Umuboheshe bagende bamushyiremo akapata bye. Ni umugome mubi cyane. Umuntu utekereza kwica. Ndakubwiye ngo umugabo w'imva yameze nk'utwatsi nuko nyine bashyizeho amasima n'imisaraba n'amakaro. Iyo bitaba iby'iki gihe n'ubu igiti cyari kumeraho kiba cyareze. Muzereka nkwereke fate 3 zitaha. Oya nawe kose 3 na miliyoni 20 yari yamyemereye nubwo yari kuzajya zima nabi. Basi menye n'igice basi. Ariko muze webara yuko ari amafaranga nyine aje gutyo umere nkaho uyatoye ntacyo wayavunikiye ntiwayahingiye nta misozi wazamutse ngo ubiri cyuya nta we emera ngo he 3 ariko kandi kugira ngo nanjye nyari kuri ntabwo nyapfa kurekura amafaranga gutyo nafite ibimenyetso. Oya wowe uravuze ngo nta misozi nazamutse uza kantango ntereye hariya. Ntabwo ari cyo nashatse kuvuga imisozi uzamuka uyihinga uminuka yindi ugenda uhinga nicyo nashatse kuvuga. Wowe mera unyereke ibimenyetso ugenda uzana ibimenyetso 3 nziza cyane zifunze ndaziguha rwose bara nkaho umere nkaho ntacyo wakoresha. Ntabwo ari make none se nibyo ngibyo yarakubeshye nyirankotsa mutindo umeze kuri yari kubona miliyoni nta na miliyoni ubwiwe yari kubona. Arambwiye ngo azajya wawe Rwamagana ngo agurisha isambu ya se n'iya nyina ngo namara kuyigurisha ngo bazamuhamo nka miliyoni 40 ngo amemo 20 ngo ariko ngo ndyumeho. Narategereje wumva se naho emera nge urya yo munyamerika kazi giyewe 3 zifunze urabizi ko ngiye nkoze mu mafaranga nditsamura amafaranga kameneka ndatambuka nkakandagira amafaranga wowe mera ngo ni nkaho uhuye n'amafaranga ikibanda ari cy'amafaranga kiri mu muhanda ukayatora nyaguhepe ariko nza n'ibimenyetso. Ibimenyetso se simbifite. Nyaruka rero ndafite memoire card arya niko bayita. Yego kamwe kajya muri telefone kabyari nanakakwemo nakabika ngo hata telefone ndazatakara karimo. Komeza ugafate neza ubwo uri kwanga udasanga abana gatwaye. Genda haguruka ngo herekeze muze haguruka kuzongeraho ikaze. Uyu wowe ntugire ikibazo ariko wowe genza kwa miliyoni zanjye 3 nusha kwituyaje uzana ibyo bimenyetso nkwereke. Ndahita mbizana none ntabwo ndana ntayafite. Witinda ahubwo ikibazo nyaruka rwose nyirankotsa azambona ndakubona nyirankotsa agakora izuba rimpa. Hera kugira ngo nzajye guhangana cyaruta nkiburira ngo ngiye burundu ko ahantu ndabona nzabipfira muri bino bintu byo ninura mu namenya ko abana be 2 nabatishije umutwe nawe umwe muri bakamenya ko namukinishije namutesheje umwanya uko byose nawe ndenda nyiri muzima cyaba byiza naba ni kwepe yakirika kwepe ujya kuba umugabo no guhagarara nkajya gushakira akazi Kigali. Reka Alexis wansiga muri inzu ngenye tuhagiye tudusubira Kigali kujya gushaka. Reka duhangane n'ibibazo dufite hano ahubwo umwe nibicamo azafasha undi uko ngiye mbona ibintu byanjye nanjye ndabizi wamuganye so undi hari ingende mu biki ariko urukumva ayivi twigize kuganira mbwira yuko aramusamenye ko namutenise ngatana bitekerezo kabiri n'ubundi nkuyata ndeka nyine nuko bivuze ngo ayivi bivuze ngo ayivi rero n'ubundi ntagateze we rwose ntago nyine azakubuza nanjye kandi yemewe n'ubundi arabizi ko ayivi mufite ariko azi ko nyine we ari gukora ko ari we tuzabana niba imabizi so ubundi waretse ayivi n'ubundi nta rumwe kamenye ndabiza azahita nyanga akashaka amabuno yayivuye ngo
uvuze ngo birancitse nyine zapfuye n'umutwe ariko si binini umuntu w'umukunzi wanjye wabonye ndi kublaga man se man ntabwo nyirankotsa afite amabuno hari amabona ariho imitsi man uri kuyageranya n'amabuno bambe nyine iviwe ni inzobe cyane man cyangwa umumpasi n'ubundi mbagira ari batatu usigaranye ndi gukina man bro subwo uri kubona njye namwemera arasa buri henana wenda murusha inzobe ariko nta kintu amurusha ariko ari mwiza Eme Oui. Enda hano mama. Icara hano tuganire. Turakubereye. Nkukuri. Gusa nyine nuko nawe ufite akarenge keza. Nuko Imana yampaye abana beza koko. Warakoze Imana. Emereka no kurondogora. Oya tujye dushima Imana, buri Imana yagukoreye ikintu. Urayishima nawe nicyo ukora. Yego pe, njye mbona ukuntu yankunze, nkareba ukuntu yandinze, kamakurama. Yarangije mu mugabo nkunda. Impa abakobwa beza. Impa imitungo yose nk'iyi ngiyi ureba n'ibindi byose utabona. Ugase kuko aho ntayishima ni heheme. Kwima gahungu. Irangije mwihera Eme wanjye. Ikizuba gasaza kanjye. Ariko gasaza kabura agashaka ku ngufu. Uzi ko umeze nka so. Papa Ivi nyine. Neza neza. Ahora nyishyuza umuhungu. Wagira ngo barabantumye ku muhungu. Ese rero ubona we tutagakeneye. Nako mana. Ubwo se bwo kaza ko kaba ari kabudunyuri. Kaba marirungu gute kabirira mu gaheka mu gasimbuka kagira gute tukwiye tugaheka Mana kagahungu uzakampeda ndebe ko famille yanjye yishimye Eme mwana wanjye rero ndagira ngo tuganire hari ikintu ushaka kukubaza nta mazi kandi ariko umeze neza ndabibona gapomo wakamereye nabi ariko si mu mbuto si bikunda yonyine onyemo n'ibindi utabyikoze ndayikunda kandi uzajya usirya wongera usirye umva uzi nakubwira iki umva mama waba uzi umugabo wari uwa nyirankotsa papa ze oya wari uzi ko ari papa wawe ariko ntabwo ari we ndavuga nyine wari umugabo we sha ivise ubwo nakubwira ngo byagenze gute mbari mbwiye nyine ko byagenze kandi bashaka kumenya nta kintu kizima wavuga nyine ngo cyavuyemo naragenda mureba turaganira ndamubaza nyine ku kindi mwana wamubwiye nabi ibintu nk'ibyambwange ngo ntabwo nzabishobora ibintu byo kundana n'abantu no mu bakire ibintu nk'ibyo nyine ngo nakoze iki ivi ntacyo wakoze ariko atambwira ko uriya nta kintu nakoze nta na kimwe niba ari satani wamuteye none se ko na Eme yaje turi kuvugana nawe agahita amubwira n'aba akiyizaka kandi uzi ukuntu bari inshuti ntabwo agiye kumureba iwabo nawe umubwira nabi umubwiye ngo iki wowe uje gukora iki hano nta n'ijambo na rimwe umuntu agihinguka ataranavuga ati muraho uko nguko ndi yanciwe nanjye duhure mu muhanda ariko nyine namuganirije yambwira ibintu by'iwanyu nyine ukuntu ngo mama wawe ngo yamubwiye nabi ibintu nk'ibyo nyine urumva ashobora kuba mama we kakantu ko kwanga abakene hari ibintu bikomeye yabwiye Alex nako base nzaba mu muryango batanyishimira urumva ni ibintu ushaka kuba nyine byaramukomereye ku rwego nyine abubona nyine kumva ararakaye ariko ntabwo akwiye kumbwira nabi nese ko nta kintu mba nakoze njyewe Ivy urumva Alex ariko nawe si we ibyo ari byo byose ahubwo mwawe ukwiye kugenda ukagira ubwenge ariko mbwira ubwenge bwoko bumeze gute abagabo barabuze ako kantu uri kumva
abagabo ni imari. Iyo rero yarakaye nka kuriya, uzi neza impamvu yamurakaje ko ashobora kuba yaturutse ku muryango we wanyu, niwe ahubwo agakwiye guhagarara ukamuba hafi ukamwereka ko muzabicanamo kandi wanyu nyuma yaho bakazamugarukira. Ubwenge bitabaye ibyo azahita akomeza agendere mu bintu by'abana b'abakene nayo w'umukene. Ukwiye kuza kunsaba imbabazi kuko niwe wambwiye nabi aranyandagaza. Njye ntabwo ngiye kujya kumubwira sorry, niwe ukwiye kuza akambwira ngo umubabare kuko niwe wambwiye nabi. Ayifi urindiriza umwembe ngo uzawurya uhiye, gusanga abana bacanye ku maso barushisha umunyu. Ushaka kuzategereza ngo Alex azaza gusaba imbabazi. Mbese yari mu ntoki. Ntujye kure nyine ubwire tuganire. Yari umugabo mwiza, umugabo wankundaga, umugabo utarashimishwaga no kubona mbabaye. Nyirankotsa wankubitaga ukabona arababaye arahangayitse, akafata akajya kungurira biswi cyangwa wambuga ncicike. Niwe muntu wanyeretse urukundo mu bwana bwanjye. Yambereye papa. Ntabwo nagambiriye kukuriza sheri, please don't cry, please. Akajya mbera mu icyarimwe. Niyo umuntu washimishwaga no kubona nishimye. Gusa wagira ngo Imana ntabwo ikunda byiza ko biramba ku isi. Yahise arwara nyine yishwe n'uburwayi. Oya Eme, ntabwo yishwe n'uburwayi, baramwishe. Papa baramwishe? Wowe ntacyo wamenya mwana wanjye, ariko uza papa baramwishe. Ni bande bamwishe? Eme, ndagusaba gutuza kuko ndacyakusanya amakuru. Byose nzabikubwira, ariko wirira. Ntabwo nkubwiye ngo uruke amateka mwana wanjye, sibyo? Kumbe papa baramwishe? Yes. Ntabwo yishwe n'uburwayi. Umenye uwo muntu uzambwira. Ndimo kubikurikirana, igihe kitari kinini nzakubwira, kandi amakuru yose nzaba nyafite hano mu kiganza cyanjye, kandi n'uwabikoze azabiryozwa. Abana bacanye ku maso akubira bazamusanga bakamwiterera injuga agahita agendana nabo, kandi ariko bwiye uzabure kwitera ubwenge ngaraza gusaba imbabazi. Ninde se utarakara akavuga nabi? Nyine se ubwo ngira inama nyine yo gukora. Mugira inama wowe ubwawe yo gusanga Alex ukamwinekera mukaganira, akaba ari uwubahoka akakubwira ibyo bintu ibyo byose mama wawe yamubwiye, ukamwereka ko muri hafi wowe utameze nka mama wawe. Hari n'igihe atavuga ati se ko inyana ari iya mweru, buriya we ntabwo azakura nabo mama akajya ambwira nabi akanyurira ukuntu undi twakuneye turi abakene, ndi umukene, nawe kuganira akagatekereza ko mwazaza hanyu. Ariko niwowe ugomba kugenda ukamwereka ko nta kibazo ufite, iwanyu ni iwanyu, ni wowe wihitiramo. Nanjye naramubwira ati niba n'iwabo n'iwanyu niba abana kubwiye nabi, ntabwo ari iwanyu, ntabwo ari ayivi, iwabo ntabwo ari ayivi. Ayivi aragukunda kandi mushaka kuzakundana, nyuma yaho iwabo babona bikomeye byarabaye successful bakabagarukira. Ibyo rero niwo ugomba kumuhagarara iruhande ukamwereka ko mubihagararanyemo. Naho ubundi ukomeza ukagira umutima mwamwiye nabi ngaze kunsaba imbabazi. Abandi bana bazi ubwenge bazamusanga muri ako kantu k'agahinda arimo ko kwiyera ibintu ukuntu ari kwishyira ku ruhande, bahita bamufatira nabyo bamujyane, kandi uzasiga afite depression. Alex nawe si we, uko nabibonye Alex nawe si we. Nicyo gisubizo nako ngo nyine ahasigaye nahawe ho kugira ubwenge. Reka ngende ku murongo.
tumva nanjye ako nyine nikamubyibonera nyine nzirenganya wagiyeyo se nikangiye kumureba sibyo kagenda cyangwa se uzaba uretse guhita umureba direct ko umujinya w'ubanza ucururuke sibyo kandi ari wowe uri kumbwira ngo ningenda ngo bazamurisha umunyu okay genda batamurisha umunyu genda umusarure bataramusarura bye bonne chance Aziko bebeza. None ntabwo ndi kumwe na bebe se. Bebeza kashi. Ikibazo wowe uri bebeza muha kashi. Uri muha kashi nawe. Bebeza? My love. Love of my life. Ako uri kumubwiriramo. Oh yeah, I love you so much. I love you. Yego wambere kawe. Meze gute se bebe wanjye? Meze neza. Ari bitu. Ariko mboro yo kuntu twatwicaye nk'abantu bari mu nama y'imishyikirano. Nuse ndimo naje gusura ukanyitaruka ikiri yonge. Kandi ko mwe na Tony uba wamwihobeje ariye nzaba hwanye nk'ibishyimbo. Mbo turi kuganira ibintu byanye nawe ngo tunabajemo gukora ikimuha. Okay, I'm sorry. Ubu sinye muri ibintu bimura muri moto. Mandi muri moto nziza. Uvuye muri moto. Umusore nyirimo. Nongeremo n'akandi. Kashi sanzura. N'uganira abo isanzura. Ko buri munsi akubwira ibiganiro gukora muri moto kutarazivamo. Ngomba nabyutse neza. Hanyuma rero ninjye uza kureba waryamiye ibumoso. Ntabwo rero si ubiteye. Ariko ubundi Bobo nkunze rukundo kinange ko muri kubyibaza. Ubu se nibwo ubibajije. Njyewe mfite agatekerezo. Banza ubwire ngo I love you so much. Love you so much. Sizabana ubuziraherezo. Sipata na roge. None tubiseka mfite imigambi yo kukujyana mu kabana kandi mukajyana no hanze. Ibyo turabicikira. Ko? Tukajyana hanze. Nyine hanze y'igihugu. Na pasiporo ngira, na resepase ngira. Aka kanya hisa bibura. Kareka. Azabigushakira. Ntabwo reka kandi umuntu ari ubyishakira akajya bakamufotora. Reka ngiye na grand frère nabizi ko namubwiye ko ngiyewe ninjye n'igihugu cyane. Ntabyo kujya hanze mfite. None ko yasheze. Ashaka ko tugenda. Atanuka bagira gakunde ba. Oya, uriya mugore ni serious. Ashaka ko two ese ubona ibintu byose tona ari kugukora bari gukina. Aragukunda yarasaze yarapfuye. Ubu noneho namubwiye ngo ibaga ahita yibaga. No kanza mbere imanike. Ntabwo wagiye kakunze. Ntabwo turabigenza gute. Bwari mwigerageza ushaka igitekerezo w'umugabo. Nzabyanga nyine. Umubwira ngo kize. Uri kudakunda. Musuza azanirura ku ngufu anzirike. Nzamuga ko ari iki gituma bidakunda. Uruzi ngiye kugenda n'itegeko kugira ngo nyine ushaka kujya hanze. Mushaka tugumana bwe mu Rwanda cyangwa yijyane. Subu bona ngo mwongeye kuryama cyangwa ari kumva numve. Ngenza buryo nsuzume. Niko nacyo cyabaye. Yose babisuzuma bati. Masana ngo bamenye ko nabikoze. Nabyo namwe. Nabyo rero ntabwo rero nongeye kubikora. Nako ngufashe nahita ngugera muremure. Kandi wabyumvise. Tubirekera nabyabaye. Ari nzajya hanze. Mbere no kubipanga yesi mari. Cyangwa zaguburoze. Uko nyica. Uko gutuma umukunda kurusha. Ntabwo nyabuze bwamfata. Wacu turasenge. Ukuntu ukunda kwirira zitara. None se mbwira ibintu bizima. Uburabyo n'ibyo guhangayikishije
mamagare kubagaho ngo tunwa aho kurumva bidahangayikishije ubuse bihangayikishije ubwo se yabikubwira ntarabikubwira nkamuhakanira ne kubibwirwa n'iki se ko wamuhakanira usengera umva mushaka ko njye nshaka usigara ntabwo nutugize imana kanigendera none ngasigara njye natwe urumva yagiye kugusiza se kuri bihahawe umuntu watumye asenya akavuga ati ngewe urwo ndarutaye ariko reka ngira tuzigendere cyangwa tuzibanire we tuzigendere nyine tumure suri kuki tumuhisha reka igihe nikigera amaze kwimuka tuzamukuza kaza ariko azapfa umuntu we azaza hano hatambika sipaguro ku buryo nzajya ncaho nkashya ibirenge twanye ntabwo gutekereza ariko njye mfite ikindi gitekerezo wanteye inda nirinda ari ikintu kizatuma Tony akureka njye ngutera inda oya ntera amagi nakomeje yego bobo urankunda tuzi ko nkukunda no gutera inda bigiye guhurira urankunda ndagukunda nyine ntera inda rero ntabwo uretse gato mwese urukundo rudatera inda rubaho nk'uko urukundo rwose rutera inda ubu waraso ukunda arabaterera nyamata none se tuzakundana tutazabyarana turi amahoro tumara gukemura ibibazo turimo ibihe se nose nabibazo turi gucamo ibihe dushaka kuza kugeza ku kandi ibyo ari byo gisubizo ntera inda Tony abibone agenda uvuga witonda waguze ukuntu gutera inda binavuna wowe kugira ngo ibintu byoroshye nerinda wowe uzi imbaraga bitera kugira umuntu atera inda wowe uzi kugira umuntu ashaka inanga y'umwana ngwino nkubwire izari umwana ese ko wajya mugiye kwinera none ngwino nkubwire sorry si hari kugira ngo tunagende nuko babyara ariko nawe rero n'amaze kubona kujya uba ufite fureshi umva niyo mahame yanjye mu buzima bwanjye ibyo mpora mbyigisha abagore bakiri n'abatoya ugasanga umugore ukiri muto yiriwe mu rugo n'umupira wa sosiyete wanditseho sosiyete akorera koperative dufashanya kubona hariho hamenetseho ibintu by'ibisupu ukabona uko yakabyutse nta kamekapu nta ubundi ibyo byakabaye bikorwa n'abantu bo mu cyaro nka cya kindi wari waranyoherejeyo naho nazaga nkabona ufite furesheri kandi ufite agatarura cya gihe wenda nta kantu gatukura wasigagaho ishya ariko ubundi wabaga usa neza ni ukuri aha ujya wiburira wowe ni ibintu biri mu maraso yawe biri mu maraso yawe pe kandi ni ukuri nzanabisazana namwe muzankurikize ni ukuri biba byiza uza abantu iyo bambwira batari ko mama ivi nirihe banga ukoresha kugira ngo udasaza use n'imyaka yawe ntabwo ni ukwikunda gusa namwe ni ubikurikiza ko nagira ukurimo wenda shanete igikumusukuri muri sazi iki cyo wagira ngo banakimpambiriyemo wa mugani uzi ko unyibukije uzi kutangiye kunyenduza nawe nsigaye mbyuka ndeba tuno dukomo twanjye ngo nshyire ku maboko wenda isaha da ibindi byo mbese hari amaherena ubona nambaye ntuzi ko atajya ava mu matwi oya ni ibintu namenyereye iyo ntafite umusatsi wanjye uzi ngo mbe nawe usokoresheje mba mfite utungutu nkakubitamo nanjye nyine nkaba gakumi nk'abandi di ubuse ibintu by'ubukecuru urabona ntabirwanyije uzi ubwenge nubona payivi ntawe yagucika ariko mana cyangwa ushaka usigaye uzi kuganira akora n'ibyishimo imana yari yarambujije koko ariko burya buri kintu kigira igihe cyacyo imana ishimwe cyane ahubwo se ubundi niba Filipo atari data ni nde